Nakubwira ati mpaho, nubwo byaba ku manywa, muhe. Nakubwira ati mpaho, nubwo haba hari abashyitsi, abashyitsi ntabwo mujyana nabo. Aa, abashyitsi arongoye wowe, genda umuhe, byaba ku manywa, byaba nijoro, muhe. None se ntabwo uzamuha ku mujyi uno? Ngo nabyo. Umupolisi uzaba uwutungiyemo iki? Ngo azajya amukora, mu cyumba. Ngo azajya amukora ku mabere gusa. Nzagenda mufotoremo amapoto. Kwakiriye. Wasaze. Nasaze se? Urabona ngende gutoragura amashashi? Umva nkubwire, abandi bana tungana bigana bafite amatelefone ya danger, bagenda mu bimodoka bya danger, basa neza, baba mu bipangu, nawe uri mu nzu utakwirwa murambuye amaguru, nta soni. Amaturo nakuririyemo hano urayibagiwe. Karya umuriro, karya umuserebanya, njyewe ndiramo wanjye. Zimaze kukubana 100. Kaja ntabwo ku mutima. Umva nkubwire, nakudunda, ntunyinishe uyu munsi, naje nakurakariye. Ko umugore si igicucura, ubuse ubonye nigiriye mu nzu, ntinaniye kuguma hano ngo mubwire ngo ndaje. Twabyemeje. Ziba. Nawe si- Wemeje si biki? Ambara ugende. Ngambara, shyiramo ingutiya ugenda ujya Ndakubwiye ngo jya kumubyara. kubyara. Jya kubyara umuhungu. Bwira bwira gicucu w'agapolisi, nagenda nambaye. Wambaye neza. Nambaye neza, nicyo wawugiye. Reka nigendere, utananga abakobwa muri hoteli nagukoze. Ambajije imyaka, ndamuga ati ubwo ndakuze nyine, mfite imyaka 44. 94 ukaba ufite imyaka 44? 40 ari nkawe, urumva waba ufite ngahe? Ari nkawe, ari nkawe. Oya, ari nkawe, urumva waba ufite ngahe? Navutse muri 94. Ndikumva ufite 27 ubu. Shene shefa, shene shefa, reka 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 rero ninuza na kopi kofi ndanda muntu na mitube, kopi kofi ndanda muntu na mituberi mbifite, hari nabifite mu none barambaye. Ese ibyo ngibyo umuntu ufite 27 uzaba bifite? Aba yaravutse imburagihe. None se très bien na note bien bitandukaniye? Turebye ni uko ibyo uba wakoze mwarimu aba yabishimye. Note bien se? No. Note bien. Biba byakunaniye. Urukundo wampaye narwemeye, kandi kuba dukundana ntabwo nari nkuzi, bakuzanye gutya nk'ikibindi bagutereka aho ngaho, nanjye nsanga iki kibindi ni nko guteka ikibindi kirimo urwagwa rw'umutsama, nangwa bateka ikibindi kirimo urwagwa rw'inkangaza, nkumva ndagukunze. Shyira akaguru hano. Shyira akaguru aho. Gashyira tumwereke urukundo, si ngaka hari. Piga, ndashaka kumubwira ati dore papa nuze amabengeza. Uretse ibyo by'amabengeza, reka tubanze dukore ibyo dukora, ariko akaguru gafite ibiro, wagira ngo ni ya nzovu yabaye mu birunga. Ni ya mbogo baririmba. Erega. Yo musigaye mwisiga ka fondote? Yego, Yego mana we, nibwo mwagenda muba abakobwa noneho. Abagabo wabonye wowe. Ikintu cyitwa umugabo. Andi makuru agezweho ni impanuka idasanzwe yabereye Sonatube inyuma ya tapis rouge, neza neza kuri Kigali City Tower, mu muryango uva muri gare ya Remera werekeza muri gare ya Remera. Velomoteri ikaba yagonganye na burende yari ipakiye imyanda iyivana Induba iyerekeje CHK. Gusa ariko kubw'amahirwe umumotari yahise yitaba Imana. Polisi ishinzwe umutekano mu muhanda ikihagera yahise itwara velomoteri mu bitaro, umurambo w'umumotari bawujyana mu igaraje. Hari ijambo rya nyuma ufite ryo kubwira Nsabi ngo yivire yigendere? Ngaho hombombo. Ndagukunda. Nuko. Ndifuza ko wazambera umugabo. Nuko. Tukazabyarana abana. Nuko. Abahungu n'abakobwa. Nuko. Inkwano zuzankwi? Weho niwe ugomba kunywa. Abakobwa b'ubu ngubu. Abakobwa b'ubu rero, nkubwire ibyo, abakobwa b'iki gihe basiga bameze nk'ihene z'impeshyi. Hariho abagabo batereta nabi: "Jewe ndagukunze rwose, ndagukunda, ariko nta mafaranga mfite, ariko mfite urukundo rwinshi." Umva, abagabo bafite urukundo rwinshi ariko mudafite amafaranga, umva, mugende mwiga ubupadiri. Ikosa abagore muri gukora muri iyi minsi, ntabwo muzi guswingaraza abagabo banyu. Muhate swing. Umugabo uramuswingaraza, ukamuhata swing, ukamunyongera, umunyongere wikoraho, umwice mu bwonko. Uko ni ukumuswingaraza. Turambiwe abamabuja badukura mu ntara, batubaza ngo uzi guteka inkoko, ngo uzi guteka ifi, maze twaza kubakorera tukazarinda tuva mu rugo rwanyu mutarayigura ngo tuyiteke. Ngiye kwishakira umugore, ibintu by'indaya rwose mparike. Igihe nasambaniye ni kirekire. Cyakora ningira amahirwe nkajya kwipimisha ngasanga nta sida mfite, sha nteye n'indaya, nzahita nsezera ku ndaya Ese ubundi burundu. Sida uzayi Ariko wowe wagiye kuzita indangamirwa kandi ari indaya kubera iki? Ni indangamirwa, tujye tuzubaha. Noneho murazirangamiye. Ejo ari umukobwa twari turimo turaganira, arambwira ati: "Rwose ngewe ibintu byo gusakinga impamvu nabivuyeho, ngo hari agahungu ugeraho wagira ngo urayifashe, ugiye gutangira kuba winyungutira gake gake, ukumva umwuka urimo urava hariya. Mwuka byaramwe we, aho mwa buhungu mwe mwagiye mwoza ayo mabya yanyu." Wa maco wa majwa we. Hari mwene se wa nyina wa mukuru wa murumuna wa mwene nyina wa mwene se wa mukuru wa murumuna wa se wa mwene nyina wa nyirarume wa se w'umukwe we, turi kucumva? Ehe. Ehe, wa mwene se wa nyina wa mukuru wa se wabo wa nyina wa nyirarume w'umukwe we, tuba tutacibagirwa, w'umukazana wa mwene nyina wa nyirarume wa se wabo, icyo cyose ico. Uranumbi uranunze wanumbi we satani. Uranumbi uranunze wanumbi we satani. Uranumbi uranunze. Kandi wasanga ugisakuza mu ishuri. Ntabwo ugisakuza? Iyo wifuza kubyara umuhungu, ukora buke igihe buke. Umugore akimara kuva atarajya mu mihango, akiri muri ovulation, hita ukora imibonano vuba cyane byihuse, ako kanya umuhungu ahita ajyamo. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Kuko buriya iyo ngiye kubomora bara indangamirwa, ubaha 5 ukabona hombe. Wumva gute? Nese amasegonda angahe? Ubumva nibura nkamara isaha imwe. Israel Mbonyi, njye namwemera. Njye Mbonyi, njye namwemera. Mbonyi uba wicaye gutya, ajunjamye gutya, adashobora no kwivugira n'ijambo na rimwe, abantu bamubwira ngo bakuvuze nawe akaza akisekera. Yewe uwo mugabo njye namwemera. Wambwa. Mbonyi njye ntabwo nari kumwemera. Ariko ubu byararangiye. Muri kiriya gihe yanyangaga. Yarinaniwe. Yarinaniwe. Nanjye nari kumba namwemera, ariko ubu ngubu ntabwo bishoboka. Yarinaniwe. Nta nubwo ashobora no kubona umukobwa umeze nkanjye. Ariko bari Aha. Yishaka inote, abakobwa bazizana. Shaka inote muze muze muve mu bintu byo kwirirwa muguza amayinite ngo naragujije none banze uwo muntu w'umusore ufite irangamuntu uririrwa uguza amayinite MTN. Na telefone bazayitwara. Uraguza bakongera ngo mukiriya mwiza. Icyo mbakundira, baravuga ngo mukiriya mwiza, kandi utari na mwiza warabamba ngo mukiriya mwiza. Kandi abahungu simbarenganya, wampa n'abayobozi b'ubu ngo mbabwire, bagenda babibereka ku musozi, wabura kugenda ugakozaho. Cats in the cradle and the silver spoon. Little boy blue and the man in the Uzongera kunzana hepfo konye nzagusatura. Satura ndese? Waga. Ubu ngubu urabona imyaka mfite ubu ngubu wambasha. Reka nawe urashinze, utangiye gushinga ugiye kuba nka nyoko. Wowe nakwihambira, ndagushoboye. Ubu nta nubwo wanshobora. Ndajya Ko umaze gusaza. Ndajya nkuri nyoko umfataga mu muhogo urufuro rukaza. Aribaza iyo urabona iyo umuntu ari kwiyamamariza nko kuba perezida, hari igihe aba yarabanje kuyobora inzego zo hasi nk'umudugudu, akagari cyangwa umurenge. Barafinda hari ahantu yaba yarayoboye handi? Birumvikana kuba maze igice cy'ikinyejana nariyoboye neza, nta modoka yangonze, nta n'uwo nagonganye nawe, ibyo nta buyobozi buruta. Se amavunja aterwa n'iki? N'imirire mibi. Waba wariye neza, winereye icyayi, ivunja rikinjira hehe? None se iyo wariye neza uba wariye iki? Mukira pagasetande, pagasetande, kurya kabunda, umuceri wa kidori, ibiryo biryoshye nyine. Njye no kunca inyuma ntabwo byambabaza, kubera yuko umva impamvu kunca inyuma bitambabaza: nta kintu cyanjye ujyanye. Undusha icyongereza ko cyatwize kera. Ariko ndakikurusha. Icyongereza. Igifaransa? Ni buke buke. Nta gifaransa, ni buke bukeya. Anakurusha gutekereza. Igifaransa nkurusha. Watekereza nkurusha gute? gikeya. Ashobora kujya ahandi. Umva wowe bumbafu, igifaransa nkurusha ni gikeya. Bonjour Louise, bonjour Thomas Uvati, chez Monique. Kwanza kayo il est parti. Inzoka iragiye, ushatse gufata ibuye bye. Umukobwa twicaranye, Mana nawe uze kumurinda, kandi Mana yanshutse ngo afite umugabo ariko nta mugabo afite. Mana ndamukoretse kugira ngo uzamuhe umufasha igihe abandi bakobwa babuze abagabo, ntamere nka Nyarubindi rugize imyaka 40 n'ingahe nta mugore. Uri kunywa raba, ntabwo uzi ko mfite fiancée muri iyi minsi, ariko wareka kunsiga aya matunda utaneze fanditiye, ubwo tena baravuga ngo ni njyewe uyakoze, uri kugenda uyandambika. Meze neza. Hi guys. Hi Linda. Ayiwe. Shari uri icyokere rwose. Ayiwe. Ukuri kwiba. Thierry. Cyakoze nari ngukumbuye. Thierry noneho Yakugiye gusha inde? None se tubare uryamanye n'umugabo muhereye saa 2, kamere saa 2 za mu gitondo, za nimugoroba. Z'ijoro, muri yakana saa 3, nyuma y'amasaha 2 arashaka indi. Ubwo saa 5 aba kuri iyindi, saa 2, saa 7 kuri iyindi. Ntabwo umusinzira. Hari n'umuntu utagisinzira, yego, hari kuraza. Uzaza ubibona wifi ni iki? Ejo twakibajije Nzovu kiramunanira. Wifi nyine, wifi ni ama connexion nyine ukuriraho wifi ureba. Wifi ni internet wangegero. Mba nibereye ahangaha, ndimo ndivlogingira gake gake, ngenda nikorera uducontent, nawe uri aho ngaho ngo uri umusore wararitse amabya. Wambwa, ugeze kuba uteye nabi, ugenda kwambara ingofero. Nayo nabi se bituma abakobwa batanyiruka inyuma? Oya, usa nabi. Wowe kujya kwihagarika mu muhanda, nta nubwo uzi ko binabujijwe kwihagarika mu Njye muhanda? Byatewe n'icupa. Mbese uzajya uhora uvuga ngo ibintu byose byatewe n'icupa? Ntabwo abantu bansiteresa mu kiganiro. Ako mukobwa. Satani. Nisanye n'izi Mbongire Nzovu wansebya ngenda mva imbere. Ndagusabye se. Kandi Nzovu. Urwego ndiho ni rwuriho, urimo gutangira here. Urakanyambya nkumva nashyingurwa, ariko se Mana ako se kanyu yaye Yesu yasiramuwe nande? Ewe we. Ariko uzi ko buriya gusiramurwa ameze nka sutasira. Byadutse vuba. Iso ntabwo yarasiramuye. Ibi bintu bya kera ntabwo biba byabisiramuye. Papa se ni nkawe Kanyo, kandi Kanyo, reka nkubwire. Wayibonye he? Ko Se biki? umuntu yakuronga arongora iki se ko washize? Akanyobwa urambona ute? Ndakubona nk'ikintu cy'igikoropo basi, cy'igitorosho bite ko Ariko man. Mu nama twemeje ko umusore udafite ubwanwa ntabwo wemerewe gutereta umukobwa ufite nyashi. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Hari ibintu rwose ngewe numva muri Bibiliya nkasanga ni ibintu n'umuntu wanditse Bibiliya nawe yarinjije. Wowe uravuga ngo uzakunda umwanzi wawe. Umwanzi wawe wamukunda gute? Aguhemukiye. Ubwo wanyima ngewe nkaguha. Mbwira ukuntu umwanzi wawe wamukunda. Ibyo birimo. Ariko se tuvuge kubomola, ntawe utabomora, ariko ibaze kuba ufite umukobwa nkawe, tukaryama kuri iri zuba, couvre-lit, nkagira ubushyuhe bwawe, nkagira n'ubwa couvre-lit, nkagira n'ubw'izuba. Oya, nanjye nkagira ubwawe n'ubw'izuba n'ubwa couvre-lit. Kumva umusore adashaka imyaka 21 abyemerewe, 25 ntashake, 29 ntashake, 30 ntashake, 35 ntashake, 40 ikagera n'abana beza bari muri iki gihugu, wakwibaza niba uwo muntu ari muzima.